Hello? Mama, sekuri kubye kuri telefone bindi guhamagara. Reka da, nuwari wibeshye nimero. Ngo uzikuna navuze. Ngo nguri prefe ngo waruhengeri. Ndako ni reka da. Abantu basigaye barasaze rwose. Kiyere. Ese ni wowe wanyitabye? Mama, ce rămâne cu amerii vate cu comunarea mea? Nu cum o curie bani? Jack. Ei mama. Jose, nu îi voi conda giramat. Curie bicho o cap Jose, mutabar. Maze kuvugana na muganga araje amutera urushinge. Ngo birakemutse. Nuko nuko. Ngo turabonetse. Mama humura. Ngo gukira arakira ngo mutubonetse. Rega mba nikorera. Ndamukunda cyane. Sipanga no muri wa murenze. Ngakagatebere. Ngo sina mpamvu kuremera ngo gukira. Yicaje. Ewe, sima mukubwa gukira umwana. Samerewe nabi. Mwiriwe muganga. Namuda akanya gatoya. Mama, twibere hano. Umutera nagatika kagabanya umuriro numvisha ahe Thank you.
Ariko ni ibyo nukuri ukwambibona ahubwo reka nyikubwire mu ganga azareba mu adusiburi niko bimeze mu mubiri wawe ntuzabimenyesha kandi nta mubiri we ni imitayi umwere mu rugo da tumwitaye twigire mu rugo se umuntu utakumbuye nasukumbuye kurya ikimuruga ibijumba cy'amateke ubusa nkurikije igihe muri iki gitondo hari inda mufite ariko ni wowe n'umwe mu babimbwira bati inzu ni kumbonetse nasubiye nyine ko nagutumyeho ngo uze ngo uhakaze none nakikoreke nawe wahanatinze wumva ntukazajya umenyera kuza hano uhita ugenda nimbona akazi inzongera nkuhamagare ngira ndasegenda.
Alo. Alo Shanga. Shanga, umbrinda gusabye ndashaka kutubona. Ariko ntabwo ushaka kudurira mu rugo. Eh. Iyo ndakoreza message mu kanya ngo tuze kugo. Ça va, merci. Jean, ninde mugiye guhuta. Eh? Ninde. Umva nkubwire Fifi. Ntabwo bikureba. Ye? Ntuzongere kwinjira mu buzima bwanjye n'umunsi warimo. Urumva Fifi? Njyewe Fifi. Wowe Fifi nyine. Nyakukubwiye gutinyuka kandi nyita mwiceceka hose nyine. Ntuzongere kumbyara. Wangumva. Umbyara wowe? Ndagusetse. Nye cyangwa ninde waba wabimubwiye ariko waba yabimubwiye wese nyirasenge hamenye ko yavumvuye akagira n'ijambo na rimwe amubwira yande ibintu namukorera ariko rero akimbwa kashotse kabisa gahuru kimbwa karahiye uriya mwana namara kubimenya arihorera cyo era na Fifi ndapfuye Kutambwe kuriya muhanya w'ishitani kazi bita Fifi atarema mu mbyara. Kuki utambwe ko Fifi ari wishe mama na papa? Wabitewe n'iki kugushanga? Jacques. Mbabarira nanjye ntago narimbize. Ntagiye gishize mbimenye. Gusa niteguraga kuzabikugura usibye ko nari mfite ubwoba bwo nanjye nshobora kwicwa. Shanga. Ubuse mbigenze ni kuko umuntu abinyobeye. Jacques, genda gake wihubuka. Uyu kudapfa natwe nawe tukakubura. Kuko uriho nuramugore kwicaya bigise umwuga. Kandi ujye umenya yuko na atana kubyaye ntago ari mama wawe. Ahubwo ngiye ndabona twamushyikiriza polisi. Shanga ibya polisi bireke. Ahubwo amenye ko twamenye kuri polisi nibyo byari bikurushaho. Ubundi se n'iki gihano polisi ushobora kumuha gishobora kunyura umutima wanjye n'agahinda kose yanteye. Nasi shaka kuregera ngo tubigire dute. Tubigenze gute koko? Shanga ndamwica. Nimufata ndamuhekenya ndamwica. Oya, oya. Havi, havi nawe udafungwa. Kandi umenye ko kwihorera ari bibi. Ahubwo reka turebe ukuntu tubishyikiriza polisi. Ya polisi byibagirwe. Aho umuntu ashaka nyogokuru naho kureba abanze baze babimenye. Nzamufata mu karanga mu gikarayi cy'amavuta. Irashitani kazi zambo. Zamenye uwo ndi wagahinda kose yanteye akanyicira ababyeyi yarangiza akwirirwa stress nesha umutwe kuri. Azambona nzamuhekenya. Ariko Jacques, uzi ko nanjye ntazagaruka iwanyu vuba. Kere ku munsi w'uko umuryango namenye uko uzaterana. Kandi witonde, witonde ntubimwereka atabimenya. Kuko yahita kwica, nta kintu kirakorwa. Shanga uramuhe mu mwihorere bindekere. Jacques, genda gake ndabigusabye. Kandi witonde, witonde ndabigusabye. Ubuse Jacques yaba yarabimenye cyangwa ntago arabimenye abaye abizi yaba ari intambara ikomeye yaba ari intambara ikomeye ngiye kurwana ndabizi yarwana yihorera tu mana yanjye ntabara mana yanjye ntabara Thank you.
ariko nihe mpamvu yarahitunye susugura ukananyita nizina ukanyita nizina ko ari impamagara mu koko mama he njonare mu yini hene mbizi ransindisha ndanwa pe nari nasinze mama ariko sinzabyongera ariko se mama kanumba nkumbuye kirere asigaye abahe ye kirere sikona muheruka kirere Erega mwe gogye nasanze ntari birye. None se wambwiye nkaza kumuhamagara umvuye mu mugi. Mugapanga nibura na gahunda sobuko. Nasa muze kubikora nokuri. Siko ndo mukumbuye. Kreere mama. Ndaza kumuhamagara. Reka mbanze nge mu mugi ningaruka. Ndaza muze impanga ubukwe. Mama ubyibuke. Aha. Ndabyibuka. Sawungo ngo turasubira mu kanya baje. Basuragiye mama. Eh. Ari ugura gasombe rero dumaga ko gwe. Gasombe. Umusibije warazira urashaka isombe. Mama rero ndumva nahura nzira. None se mama, mbere yo kugenda, se wahuza umbwira ngo araza. Na nubu ntaraza mbese nahebye. Rero yambwiye ngo ari muri gahunda nyinshi. Hari utugahunda twishiye abanjije kunyuramo ari karaza. Ahubwo ndebe rero yamukobwa ku bintu byose namubwiye bitunganya akabishyira ku murongo nanjye ndahitanze. Eh. Mama rero banguka ataza kukubura. Oya ndahitanze si muri amuri kumwe se ari kibazo. Mama bye. Ngaho bye. Uza n'umugati. Ariko se ni. Uryo hari. Zikeze pe. Eh? Akoshe numva nishimye. Ndabona umaze gutora gatajye umeze neza da. Agatije ko nagatoye kibazo nimbeho. Barumva buri kanya idashira. Mhm. Nabundi shadiri. Nzasaba Imana ikumpembere. Ko namfashije wambaye hafi. Mbega sinzi icyo nakwitura. Reke bashiri bwa nangi banikorera. Nusu nuzi ko ibyanjye ari byawe. Eh? Ahubwo se shiri mama mama haruharira arahari kasi mumamagaye mama ma kino hari umuntu ugushaka nahageze kare muraho muraho gira abana murakoze cyane ndabona rwose amaze gutora gatege ari kumbwira uburyo ngo isaha n'ibijumba asigaye ryose akayimara mama karame rero ubunanje gusabagira amata ngo mbe mutwaye mu rugo ushake ntacyo wasaba ngo ukimwe cyane cyane ko kuba mureba haniwe mbikeje gusa umujyane nta kibazo Jack karame ari kuzamurinde cyane mama umwe rwose nzamurinda kandi nzuko azamererwa neza ushuri ushaka kunjyana muri bara abantu koko kunsubizayo erega humura shiri umwe ntacyo uzaba umwe rwo ubu ninge usigaye eh ufite ijambo rikuru ahubwo mama nta kuntu wamurebera imyenda ra ubundi namujyana kamurebera twenda two kuza yahindura Ma. Wale tseja kakanyuze. Akuse. Asina bugeze. Ko ari woze se urashaka kongera koga? Ndamuzani ya myenda. Aka bayipfushije. Kundi pfushije. Naga ari byo mvuze. Bitugira mu rugo urumva ari iki ukumbuye kurya kugira ngo mpite mbahamagara bagutekere. Ndumva ntakibuka. Ako wabaye ute? Ah,
babyeyi nkunda cyane nagira ngo dushimire wo kuko yabashije kuduhuriza hano akatwakira tukaba twanezerewe ariko nk'umwana mukuru mu muryango nanjye aricyo nifuzaga kubasaba nkavuga kindi ku mutima nagiye rwose mwana ko maze gukura nagiye mbabwire ko nanjye ngiye gushinga urwanjye rwose iyo nkuru nagiye mwumve ko ari nziza ubu nkaba rero ngiye kubanagira amata soni kumuna mwikanze nagiye rega mbabwire ko nta muntu umufite urenze bwo guhindura ibyo nahisemo kandi uko nuko uri mu byumva ariko cyane warasaze mbara twahereye tukubwira ko uriya mukobwa tutamushaka mu muryango nta n'umwe uracyafite izo nzozi ariko se wonke mufite igihe kibazo rega muri mwese nta muntu ufite ingufu zo kumpagarika nzakunda uwo nshaka nzabona uwo nshaka none mubimenye sasa rero ariko mana yanjye niko ja urasubiriye koko kandi wa mwana we ntabwo uri muzima ariko se nyogoko gira amata ko ari uwanjye ko ari njye umwikundira muri mwese hari uwo nsabye kuzamuntungira ko ari njye uzamwitungira ngiye ku giti cyanjye nzamwitungira kandi mumenye ko gira amata ntazigira ava muri ruriya rugo azahama mpaka reka nkubwire nawe sha mbikubwize mu kuri gira amata yinjira hariya nanjye masohoka yinjira mu rugo masohoka ikindi cya kabiri wumvise gira amata azaza muri uriya rugo njyewe ntakiriho wicara ubimenye ese nyogoko igihe mwari mumfata nk'icyohe mutumva ibyo mbabwira reka noneho uyu n'umunsi mumfate nk'umwana mwiza noneho nemere noneho muri ibyo mwifuza sohokerere mwirwe munsindagira uyu namuhamagare karere aze hano noneho ugira amata musubizi wawe yego fifi muduhamagarire muduhamagarire aze hano ako seja uragira ngo mvuge muhamagare se wa fifi muhamagare nacyo wamuhamagaye nuko azaho yamushyize yamushyize he urajya mubabwire aho wamushyize bivuge se muhamagare namuhamagare mwana wa mbabarire ugiye gutuma mvuga ibanga nzi